Hello crypto traders, mumeze mute nk'ibisanzwe. Hano tubagezaho update zigiye zitandukanye zivuga kuri crypto industry, kuri digital assets, ibintu byose bigenda bivugwa, uburyo crypto zihagaze, uburyo ziri gukora movement, uburyo ziri kwitwara muri rusange, amakuru agenda azivugwaho, ameza cyangwa se n'amabi. Ibyo byose wabisanga hano. Uyu munsi rero tugiye kuganira byinshi, tugiye kubabwira n'ubundi kuri movement y'ama crypto, tugendeye kuri Bitcoin, imfura y'ama crypto kuko musanzwe mumenyereye. Hanyuma tubabwire n'izindi update zigiye zitandukanye ziri mu isoko, ziri muri industry ya crypto. Ni mukanya. Duhereye rero kuri Bitcoin, murabona ko imaze iminsi iri muri bull run. Hano turi muri time frame y'icyumweru, aho murabona ko nyuma yo gutestinga wa murongo twavuze mbere ko ishobora kuzagera muri 19-20 gutyo, mu rwego rwo kubahiriza structure yayo, uko structure iba imeze. Ubu noneho yarazamutse, murabona ko ubu ngubu ihagaze muri 27, 28 hafi aho ngaho niho iri uyu munsi. Mu guteganya rero muri long term, turateganya ko n'ubundi igomba kuzamuka ikaba yarenga iyi support ya hano, ikayirenga, hanyuma ikaza gutestinga iyi resistance ya hano muri 32. Hanyuma rero iyo niyo long term expectation dufite. Iyo niyo niko turi guteganya mu minsi iri imbere ko bizaba, ubwo igeze hano muri 28, 27. Igisigaye nuko itestinga hano muri 32, hanyuma ikabona kuba yakora ikindi kintu, niba wenda izongera ikamanuka cyangwa se ikaba yakomeza ikazamuka itestinga hejuru muri 46, gukomeza kuzamuka gutyo muri 60. Ariko mu rwego mu buryo bw'uko n'ubundi crypto cyangwa se chart igenda yubahiriza structure yayo, niyo mpamvu ntabwo izagenda ngo ihite izamuka igeri hejuru muri 32, 46, ahubwo n'ubundi izagenda yubahiriza structure yayo, ikora move up, move down. Niyo mpamvu rero bishoboka ko dushyize wenda muri time frame y'umunsi, reka turebe n'ubundi muri time frame ntoya uko bishobora kugenda. Dushyize muri time frame y'umunsi rero, urabona ko birashoboka ko n'ubundi ishobora gutestinga uyu murongo, ikaba yagaruka nko muri 25 mbere yuko ikomeza kuzamuka ngo igere aho twavuze muri 32. Ikintu nteganya nuko ishobora kuza igatestinga n'ubundi uyu murongo hano muri 25 byuzuye, mbere yuko iba yazamuka ikagera muri 32 nk'uko turi kubiteganya muri time frame y'icyumweru, nk'uko twabibonye ko yahagaritse big candlestick igaragaza bullish. Hanyuma murabona ko muri 50 moving average, urabona ko ya crossinze over. Bikaba bishoboka rero ko ishobora kongera igatestinga uyu murongo wa 50 moving average hano, hanyuma ikaba yakomeza kuzamuka igera muri 32 hejuru nk'uko bisanzwe. Rero crypto cyangwa se chart igenda zigzag, igenda ikora move up, move down, ntabwo igenda straight line ngo ihite igera kuri target runaka tuba twavuze. Iramanza igakora ama higher high n'ama higher lows, ikubahiriza structure yayo. Niyo mpamvu rero nkuko mubona ko muri weekly time frame ya crossings over 50 moving average hano
niyo mpamvu nteganya ko n'ubundi igomba kubanza yayitestinga iyi moving average, hanyuma ikaba yakomeza kuzamuka ikagera muri 32 kuri iyi resistance yani kongera ikayitestinga, tukabona gukomeza ku expectinga ibindi bizakurikira nyuma. Mwibuke ibi abari expectation ntago biba byizewe 100%, ni expectation zanjye, nawe ushobora kuba ufite expectation zawe, ariko uru ni uruhande rwanjye, ni opinion ku giti cyanjye. Nawe ushobora gukora analyse ugakora expectation bitewe n'uburyo ukoramo analyse zawe, bitewe n'ubumenyi ufite mu gukora analyse. Hanyuma rero nimara ku muri time frame uyu munsi, muri time frame y'icyumweru twabonye ko ya crossing over 50 moving average. Hanyuma muri time frame y'uyu munsi murabona ko ni ngombwa ko ndateganya ko igomba kubanza ya testinga uyu murongo hano muri 25 mbere yuko ikomeza kuzamuka ikagera hano muri 32. Hanyuma dushize mu masaha ane murabona ko isa n'iri bearish n'undi ishaka gutestinga uyu murongo. Reka dutegereze turebe niba koko iraza kuzabikora cyangwa se ikaba yakomereza hano igakomeza ikazamuka. Nabyo biba bishoboka, byose biba bishoboka. Ishobora kugera n'ubundi kuri uyu murongo yangiza igakomeza ikazamuka ikagera hano muri 30 yuzuye 32 hejuru, ariko byose ni ugutegereza hanyuma tukareba ikizakurikiraho. Hanyuma dushyize muri time frame y'isaha, murabona ko muri time frame y'isaha yo urabona ko isa n'iri kureba iri bullish ukurikije izi candlestick yakoze, ikaba yatestinze iyi moving average, isa n'iri bullish, ariko ishobora kuza hano igakora double top hano, yanyize ikaba yakongera ikamanuka igatestinga n'ubundi iyi level na expectinze nkuko ndi gukomeza kubivuga, cyangwa se ikaba yanakomeza ikazamuka. Byose biba bishoboka mu isoko. Gusa ikigenderewe muri long term, ikigenderewe nuko target ari hejuru muri 32, kuko Bitcoin muri iyi minsi iri uptrend, iri ku moving up. Muri iyi minsi turi kubona ko iri kuzamuka, yahereye muri 15 16 hasi, murabyibuka. Uyu munsi iri kuri 28 na 7 gutyo. Hanyuma izi akaba ari analyse turi gukora zitandukanye mu time frame agiye atandukanye, bitewe n'ubwoko bwa trading ukora. Ushobora kuba uri umuswing trader ukaba utegereje ko Bitcoin izamuka ikagera muri 32, akaba ariyo position uhagazemo, cyangwa se ukaba uri umu day trader wenda we expectinga muri 28,500 29 30, akaba ari izo target zo hasi ufite. Yes, muri rusange nuko Bitcoin ihagaze, nuko imeze. Kadukomeze dutegereze icyo iraza kuzakora, niba koko iramanuka ikaba yatestinga iyi level ya hano muri 25, cyangwa se irakomeza ikazamuka direct igahita igera muri 32 nkuko twabibonye ko ariyo target, ukurikije uko abahanga babivuga, ukurikije uko abantu bagiye batandukanye babivuga, bitewe n'ibintu bigiye bitandukanye biri kuba muri economy, cyane cyane muri economy y'Abanyamerika. Urasanga crypto muri rusange ziri kurushaho kuba adapted, kubera ko abaturage bari gutera icyizere bari kukivana ku mabanki, bitewe n'uko amabanki ari kugenda ahirima cyangwa se ahomba bikomeye, hanyuma bakabikuza amafaranga yabo bakayagura crypto. Nibyo biri gutuma rero Bitcoin cyangwa se industry ya crypto muri rusange izamuka, ikaba
izamuka bikomeye bitewe n'ubundi n'ihirima ry'amabanki muri Amerika n'ahandi nko mu Busuwisi. Nibyo biri gutuma rero aya ma crypto muri rusange azamuka, cyane cyane Bitcoin, kuko abakire benshi bari kubona ko Bitcoin ishobora kuba yaba ahantu bahungishiriza amafaranga yabo nyuma y'uko wenda muri banki, mu mabanki agiye atandukanye bitameze neza. Niyo mpamvu rero abantu benshi bagiye batandukanye muri Amerika, abaherwe bakomeye, abashoramari muri Bitcoin n'ama crypto muri rusange bari kugenda expectinga ko Bitcoin ishobora kugera mu mareva agiye atandukanye, mu bihumbi 100, muri 250, muri miliyoni bitarenze amezi 3. Nabonye hari umuntu washese wa betinze miliyoni 2 z'amadolari, avuga ko Bitcoin mu minsi 90 igomba kuba yageze kuri miliyoni 1 y'idolari. Ibyo byose rero ni expectation bakora bakurikije n'ubundi uko economy ihagaze mu isi muri rusange, yaba inflation n'ibindi bintu bigiye bitandukanye, uko abantu bari kurushaho kwadaptinga crypto muri rusange. Nabonye n'ubundi umubare w'abadownloading ama application acururizwaho crypto muri rusange ari wazamutseho cyane, kuko nabonye imibare batanze wazamutseho 15%. Murumva ko ni umubare munini cyane mu minsi mikeya cyane, aba ari umubare munini kuba abantu badownloadinga ama crypto applications bazamutseho 15% mu gihe kitarenze icyumweru. Urumva ko ntago ari ikintu gitoya, bivuze ngo abantu benshi bari gushaka gukoresha cryptocurrency muri rusange. Niyo mpamvu rero nawe iyi industry ya crypto ni ngombwa ngo uyishakeho amakuru, uyiga amakuru, uyikorere ubushakashatsi, nubwo wenda utakoramo investment, nubwo utazikoresha, ariko ukamenya ngo bikora bite, ntusigare inyuma, kuko abandi iyo urebye mu bindi bihugu ukareba abashoramari bakomeye, ukareba ibigo bikomeye, byose biba bishize imbere biba bishize imbere iterambere rya cryptocurrency. Iyo urebye za Microsoft, ukareba za Adidas, ukareba za Apple, ukareba za Samsung, ibyo byose ni ibigo bishyira imbaraga zikomeye, bishyira ishoramari rikomeye muri cryptocurrency, muri blockchain, muri NFTs. Usanga Adidas ni kampani ikomeye mu ma NFTs. Ukareba Apple ifite wallet ibikwaho crypto, ishaka no gukora exchange. Ukareba Microsoft nayo ishaka gukora wallet. ukareba Samsung nayo ifite external wallet. Mbese usanga ibigo byose byarashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo crypto itere imbere.